ramène le cul au laptop. Ma téléphone, Isaïe. Yep. Thanks. Monsieur Beaufrey, n'a qu'il sera, mon gâteau. Qu'il sera, il faut ça. Je vais le montrer à l'heure. Non, mais ça n'a pas de ça. Non, c'est comme mon tanita, autant vous dire, chant pour faire un. Il y a un aliment guéra. Comme mon tanita, on a pour faire un. Oui, d'ailleurs. Super. Il y a un tout, j'ai ça. Les bisés, il y a un combat dans ma couronne. C'est un peu comme ma couronne, c'est un peu comme ça. Il y a un monde, c'est toi, comme ça, c'est un peu comme ça. Il y a un monde, c'est un peu comme ça. Il y a un il y a un autre qui a dit kwisanzura nibyo kuganira kubaza amahirwe mu kurere ko nagara gufatana turabyemeranya se cyangwa ako nabirenze bihari rwose reka reka tubishyire muri ubu buryo sister waramutse asanzwe irimo kumfata uburyo byagenda gusa ntabwo hari riga ndabizi kandi yari imaze gutinda tegereza yuko byaba byabaye nta kibazo reka ese kuko mbona nta bintu biba bikaze bihari by'ukuri si byo peut-être que vous êtes comme que nous devons nous parler aujourd'hui. Je sais pas, mon mari, moi, il nous est bien. Hum, il dit qu'on a un chose. Ah, tu vois, non, il dit qu'on a un chose. Hum? Cool, cool, il va être transfusé. On va pas pouvoir faire un beau froid. On va c'est bien. Hey, nous connaissons des mots, bah, la vie c'est meilleur ça. Donc, du job, dans mon amour, quand on est dans la gâchire, on va mourir, on va croire. La vie puissante, ça, tout ce qui est naturel. Ça recommande quand on court la course. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Uko watangiye ikiganiro ushobora kuba ahubwo rugiye kurengera suko
ariko kuki abantu ukuri mu gufata ikindi kintu none ushatse kuvuga ko muri umuntu wanjye ashobora kuba kwibamaza ngo muryamane uko ni gukuri niko kuri niko kuri niko kuri ngo ntago bayi kabiri nje nawe muzirika ntago narabimusobanuri nabugira ndi bof kandi mu mugore wanjye kandi uri bitswe ngukuri ndavuga nzaganiriza ngende uganire nawe mubaze ikintu byagenze impindu sibese ushatse kuvuga kuri ya mwana akwibambaza cyangwa wowe ahubwo ushatse kuvuga ko ari uko washatse kubigenza araguhakanira so nana ko ndabigenza gusekeye urajya nkubeshya ngwiza ukuri ko mwagiye mwiyubaha twagiye twiyubaha yeah ukuba nkubwiza ukuri nkubwira ngo uhane muri umuntu nuko tiwa ahubwo ni ukurengera ahubwo hari uko Okay, reka. Abagabo b'iki gihe nge sinzi. Cheri. Nago ndumugabo w'iki gihe urabizi. Uranze. Nago tumaranye umwaka 10 n'agari 2 n'agari 3. Ukagira itashire mu bintu by'amafuti. Okay. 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 Basi, kimusa bikintu kimwe. Ntacyo tutumvikana aho urabizi, ntacyo tutaganiraho. Wowe ni bombo kutarimo kwizera ibyo ni bombo. Ntabwo nshaka kubyizera n'umuntu utuyo. Ni niyo mpamvu nsaba kugira ngo wumve, sibyo? Byi kugira ngo uzabyizere. Uzafashe umwanya, ushaka kanya gatoya, ujijije nta ugiye. Ndabizi yuko ntaga zihishira ko nke mbona byarakabije. Kugira ngo bikubwire nuko byakabije. Ya. Uzafata umwanya binyemerere. Uzabikora nka try ugiye ugerageza uko kuti basi kandi uko niba ari byo. Sibyo. Wagiye nifuza ko ubuzima bwacu bwa tuzabana n'ibindi. Ese ngo namutse nsanze ari wowe uri mu kibazo. Nkaba ndimo kwitanga. Ndabayobewe wese. Ndabayobewe. Ese ni ryari watangiye gutangira? Noneho uri no guseka, urabona ko mbese ari ibintu byaba biri. Njye nyine ikibazo, ndimo kukubwira ikibazo ntacyo kimeze. Ntago nyumva. Undi ndamusobanura ko ndi bofu nta kintu nakora nawe. Nawe ntaga byumva nose mbigire gute ndire seka ndinawe no kurirubisha akora kugira ngo ubuya wenda umutse seka kuko ndabona uri mu byishimo ushaka kuba ari nk'umunsi mukuru wakoresheje okay mba ndire se bas yango yeme uzabije umunsi ubwo iyo gahunda wafashe yuko nzaza nkabireba okay naza ariko nugira ibibazo ngasanga ari wowe urakoze kunyemerera basi bibi ko bizazuka ukabyirebe nge tuba nawe kubwiye birambanye kandi sinifuza kuba ikintu na kimwe nshobora kuba nabo nawe ndabazi cyane ariko kimwumva ko abagabo bose kumva ngo uriya mwana ngo ndeka mbarangubaza kubaza kuki mwumva ko abagabo bose ari bamwe kubera iki mwumva ko abantu bose ari bamwe ukumva ko ugiye kumfata unshushanye muri umuna wawe muzi unshushanye se bari bigushushanye bimarira iki nge uko kufata muri umuna wawe uko ufata mufite inshinga nanjye mufite inshinga ubwo wamugira inshingano so gwatinyuka gukora ibyo ngibyo numva uri kuvuga ibihese ibyo uvuze nari unagurangize nkori kibyo ngizere ba ha sara hano ari kujya cyo nabona ko yari yakonje gutare oya ngiye gutare hari impamvu zimpunguye ushobora no kurara ego koma ubwo rero aramenye inshingano zo mu rugo nyine ibyo ureba bari abakobwa mitekere yabo oya turagira ikibazo ndabyitaho uyu munsi ubwo zambaga nyine muraza kuzivugurura ngo mbazikoreshaho nijoro ejo saa sita nakibazo nyine urugendo nibikunda ndataha n'ibyanga ndarara shu ese ntabwo nziza kwirengura sa ugende neza rero sa ureba abana
wanjye ijoro ryose. Ariko mama.
sawa. Sawa kabisa. Niko wabihisemo. Eh, ikira uko sibyo. Sibyo. Cho. Nabonye ariko ibyo nabwiraga ko nta kubeshya. Nabonye. Ntagabagabo bose ariko bameze. Ntagabagabo bose bitisha agaciro cyangwa se ngo bace inyuma bakuru b'abagore ba. Sawa. Ntagabagabo bose bitisha agaciro. Usanga baryamana n'abari mu nabagore babo. Ntacyabaye niyo mpamvu nyine tugomba gukomeza kwiga. Si ingenzi niho ugomba kumugira inama kumwigisha ngo yamubyibura ahinduke. Si ikintu kiri n'agahinda n'ukuntu wabimbwiye. Nko kubwira ndabona. Ibyo ngibyo ni ibintu bibaho. Ni ubwo dushwanye nta n'ubwo twaba dukundana. Si byo? Kurambabare. Ya, nakubabariye. Si byo? Ariko nyine reka turakubwira. Já se ele tirou tudo. Não se tu está mais vivo nem eu cobri por a o bem na vida eu acho que o andar mexe se ninguém vai me mexer de qualquer tipo de coisa que ando perigo perigo tinha de não poder ir para lá isso. É mesmo não capte é mesmo é nem vaza queze eu acho que o ataru cuba turese o que se me trai cuja é coco. Mwana yakuze neza niba ari ikindi kigare cy'abandi bana bamuhindura simbizi ya impamvu zishobora kuba ari zirenze imwe cyangwa ebyiri ariko ingenzi ni uko byibura tubibonye arambabaje kuko arambabaje sinzi nuzi twabonye ikigero cyo kuyo uko fashe bagare Kristo basi mbabariye wakoze iki mbabara basi mbere yuko njye nagusaba imbabazi nyine wakoze iki Imana shitani wabinteye mbabara n'ukuri mbere yuko ugenda bigenze gute shiri nagende basi mbabara nagende kuko sinshaka ko ncumuza nagende ubwo nicyo gisubizo cyiza ngiyewe ndabona nsabe n'imbabazi basi Mwende kugenda ndagenda ariko basi ngende wambabariye. Wakoze iki? Na sinye ko. Sheri mbabarira. Babarira. Ari kumwe na Musa. Eh. Sosha. Basi bofon sabe n'imbabazi. Aguze gusabiri wakoze iki? Genda. Genda kandi uzicuza. Genda uzicuza. Uzicuza, uzaboneka ibyo wakoze. Shari na nasubwo. Uyu mwanzo ni ukwiye cyangwa ahubwo yari akwiye kuganirizwa. Uriya wamukora hirya. None utekereza niba yaragize ibyago byo guhura wenda n'ibigare bikamuhindura ari hano mu rugo afite abantu arimo gutinya hanze umwohereje shereka abagiye mbanze muzi reka abagiye mbanze none se ubwo ikibazo naramuka agiye hanze bikaba bibi kurenza nimba uzatuma buraza hari icyo ukiramura uriya urabona hari icyo ukiramura umuntu wese nizera ko yahinduka sibyo umuntu wese yahinduka reka abagiye reka abagiye Reka bagiye. Mama we. Ndi kuganira n'uba tari igisubizo. Igisubizo abona ari ikihe. Twabiganiraho, ukagenda ukaganira nka mukuru we, ukamusobanurira buri kimwe cyose. Ushobora kuba utaragize wenda amahirwe kugira ngo aganire ibintu byose. Si byo? Kandi niyo umuntu agusabye imbabazi, aba byibura ku mutima ari igihe. Ushobora kuba azi umusabye kuko byo bikwiye ku mutima. Urabona urayahinduka. Kandi asabye imbabazi. Uba gusabye imbabazi se bivuze.